Salamu. Salamu. Mu makuru? Ni sawa. Umeze ute se? Ni sawa kabisa. Hano ngusanze mu kazi, ndabona hano se ukora ibiki? Nawe nkora ibintu bijyanye n'ububazi. Yewe, uteka wotsa inyama? Eh, notsa ihene. Burusheti ugurisha angahe? 500. Yonyine? Eh. Isosi se? Isosi igura 100. Ariko n'iry'itanu abakire turabahereza. None se ibi bintu ukora birungura cyangwa ntabwo byungura? Eh, birungura. Ko nawe ko mbona wishimye cyane ra? Eh? Ko mbona wishimye cyane, icya mbere urabanza ukaziryaho. Eh, ndabanza nkasamura. Harya ubundi hano hantu dutuye bahita ngo iki? Abahita City. City? Eh. Nyamijose. Eh. Hanze mfatira n'igitungwa cyawe ndebe, ndabona ko ari byo. Kabisa. Noneho rero ndashaka ko nagira ubunyumvishaho kw'izo nyama nkumva ukuntu ziryoshye. Eh, ndabikora. Hafi urampa ebyiri, ndaza kuguha amafaranga 800. Eh, waba umuhenda cyane. Kuki utazimpa? Waba. Aha ntabwo uri buhombe muco. Eh, nahomba kabisa. Ese kuki udakoresha abakozi ukiyogereza n'amasafuriya cyangwa kugira ngo yose ujye uyarya? Eh, kugira ngo yose ndi nyabika. Kuki ukunda inyungu cyane ra? Eh, inyungu niyo ya mbere. Urase mbona n'umukozi wawe. Oya. Ubwo wasuye. Reka twere kumushyira muri kamera, ntabwo ari ngombwa. None se iyi ni zingano? Eh, ni zingano. Ndabona iryoshye wa. Eh, imeze neza. N'ibikoresho byose. Eh. Ariya ni amakara ukoresha. Eh, cyane. Sha good good. Sawa. Bakoze. Hasigaye ni ukunkekera burusheti nkaza kuguha amafaranga 1000 ebyiri. Eh.